Nataka hii nguo yake ya juu. Urashaka uyu mwenda? Eh, mwenda. Awukuremo. Eh, atoe tu aweke hapa. Ngo vanamo uwo mwenda wo hejuru. Kuramo uwo mwenda wawe. Madarina nde Mukaberwa? Aha, uremera kunyitaba cyangwa ntuza? Eh? Uraje? Ukore vuba. Aho dusanga ni he? Aho dusanga rero, jya kuri urwo rutaro nkoherereje kano kanya ugahita unyitaba, rurahakugeza. Urahagera, uragera ku irembo nk'umushyitsi. Turakwakira. Waramuroze. Ngwino rero kano kanya tukubona aha ngaha. Niko n'ibirenge se yabaye nka data. Niko mukecuru, uje ute? Icara, pfukama aho ngaho. Pfukama aho, ntuyegere. Ibirozi ufite byarakumugaje, bikuvamo bijya mu bandi, ariko imbaraga zishika ikibi ngo kize kinyegere vuba ni bano. Asante sana kwa kusaidia. Aba nibo bansaidira, bafite imbaraga bakamfasha rwose. Uriya mukecuru. Wari usanzwe umuzi uriya mukecuru? Nari muzi, namubonaga, ni umuturanyi, tunamwisanzuraho. Ntabwo nari nzi ko ariwe wakora ibi. No mu bantu badufashaga yari arimo. Yajyaga agufasha se nk'ibiki? Ahubwo umenya yabyongeraga. Ihangane. Majina lake ambayo ameandika. Amazina ye warimo yandika. Alafu nikaweka dawa ikawaka moto, ikaonekana mwanamke ameloga. Inaonekana kama ni ule mwanamke tu ambao ndio amemloga. Umuriro uri? Yani Hakuna, sio moto. Sio moto, ile ni dawa tu, Ile ni lakini dawa. Imetoka kwa sababu amelogwa tu, imeonyesha kwamba ule mwanamke ndio ame Cyangwa mudukurikirana muri mu bice bitandukanye, mu migabane itandukanye y'isi dutuye, ari mu gitondo cyangwa ku mugoroba bitewe n'ahantu uba uherereye. Tuba tugaruka rero mu nkuru zitandukanye nk'uko mumaze iminsi mubikurikirana kuri ino televiziyo yanyu ya Iris. Dukora inkuru z'ubuvugizi ku bantu baba bafite ububabare runaka, bafite ibibazo runaka, kugira ngo uyu munsi niba umeze neza uje kumenya ko ejo n'ejo bundi ibintu bihinduka, ubuzima bugahinduka, kugira ngo nubona hari icyo wafasha uwo muntu ubona ubabaye, uze kuba wamufasha. Niyo mpamvu rero tuba twagiye dutembera dushaka abo bantu nyine, muri izo nkuru tuba tugomba kubagezaho umunsi ku munsi. Nk'uko maze iminsi munabikurikirana, babona n'abandi bantu batandukanye bagenda baca kuri ino channel. Uyu munsi hari umuryango twasuye ufite ibibazo runaka, uraza kuba bisobanukirwa mu kiganiro muri rusange. Turi kumwe n'umukobwa hariya, turaza gutangira tukubwira wibwire abadukurikiranye. Umeze neza? Meze neza. Watangira ubwira abadukurikiranye uriya hariya muri kamera. Nitwa Twibaze Solange. Solange. Solange, urongera ijwi. Nitwa Solange. Witwa Solange. Turi kumwe kandi hano n'umujene. Umeze neza nawe? Meze neza. Wowe witwa ngo iki? Bukeya. Witwa ngo iki wowe? Ntakiruta Imana Madede. Ufite imyaka ingahe wowe? 40. Imyaka 40. Hanyuma Ntakiruta Imana Madudu mupfana iki? Ni musaza wanjye. Umusaza wawe afite ikihe kibazo? Afite ikibazo cy'uburwayi tutazi ubwo ari bwo. Ni uburwayi amaranye igihe kingana iki se? Bumaranye nk'imyaka 2 n'igice. Imyaka 2 n'igice arwaye. Mwamujyanye kwa muganga se mwumva arwaye iki, afite ikihe kibazo? Twamujyanye kwa muganga ahantu henshi hatandukanye, ariko twabuze indwara. Mwabuze indwara. Uba wumva umeze gute wowe? Mba numva mu buzima nta kigenda, numva mbega nta kigenda. Ubuzima nta kigenda. Kurya, ubuzima busanzwe ubwo ubaho ute? Ubuzima busanzwe nyine ni ukuntu biberaho, ni uku nguku nyine, ni ukubona bwije nkabona bukeye. Iyo bwije bugacya nta kindi, ubwo ni ugushimira Imana nkicecekera. Ufite imyaka ingahe? 40. Usa ufite nk'ibiro bingahe? Mm? Ufite ibiro bingahe? Ntabwo narenza nka 35. Ubwo duheruka kwa muganga yari afite ibiro 29. 29. None se kubaho muri ubwo buzima, ubushobozi bwo kujya kumuvuza, urumva abantu bose batandukanye, byaba byose muba mukeneye amafaranga n'ibiki, ibyo ntabwo bibagora? Byaratugoye cyane. Abaturage bakagenda badufasha aho dusenga, ariko nyine. Ihangane. Bigeze aho nyine biratugora, tumwicaza aha ngaha. Ihangane. Tugurisha n'ubutaka, ariko hari umuntu bari baturangiye. Ihangane. Umenya umunsi yari ari buze, ahubwo nababonye ngira ngo ni mwe. Ntabwo nari nzi ko mwari abanyamakuru. Ubu se ni wowe n'uyu ni ababyeyi mugira, bimeze gute? Ababyeyi barahari. Ariko muri aka kanya ntabwo turi kumwe. Ntabwo muri kumwe. Ubwo ubu mwagurisha isambu, muramuvuza, mwamuvuje hehe na hehe? Mu bitaro nyine kwa muganga, mu baganga ba kizungu, babura indwara. Ntabwo mwigeze mumujyana mu Binyarwanda se? Mu Binyarwanda twaramujyanye, ariko biranga. Bakagenda babura indwara naho. Ariko hari uwo dutegereje. Niyo mpamvu nababonye numva ngira ngo ndasubijwe. Mwavuganaga ariko mutabazi. Ntabwo ni umuntu wamuturangiye, ariko turamutegereje. Ntabwo ari twebwe rero twari twabashije gukora inkuru, ubwo wenda wategereza wenda n'ubutaha wenda ushobora kuzababona, ariko umuntu yakibaza nyine ubwo burwayi bumaze imyaka yose n'ubushobozi buba bwarahagendekeye, ubu ubusanzwe bukora iki? Ubusanzwe nkora akazi kose mbashije guhura nako. Umurwayi wowe se mu busanzwe uba wibereye mu rugo gusa, nta bundi buzima ugira? Nta handi natemberera, nibereye mu rugo paka bwije, bwakwira nkiryamira. Ubwo buzima bwawe wiberaho? Ubwo buzima wiberaho? Nyine urabona ubwo ubashije kugira icyo aturusha aradufasha. Abantu batandukanye, ubonye igikoma, ubonye ibiryo, akadufasha nyine. Uri uba wiyumva se gute wowe bumva ubabara hehe? Wowe bumva ubabara hehe wowe? Ni ukuvuga ngo iki gice cyose nta kiribure, hari igihe kigera iyo ndi ku zuba hakibana, nahaguruka nakandagira nkumva habaye beto, nakwirya inzara nkumva simbabara. Ukumva ni nk'ikinya? Nkumva ni ikinya, ku buryo nkandagira nkumva reka da, nkabanza ngahagarara nkumva ikinya kiragabanutse, nkabona gutambuka gatonekara, ariko nyine nkumva ikinya byibura cyagabanutse. Sibe mu gihe kingana iki cyangwa mu yayi masaha? Ibyo ngibyo biza ryari? Biza iyo nicaye umwanya munini, cyane cyane hari igihe mba numva ntameze neza no mu buzima, nkaba niyicariye ku kazuba, nkaba nagira gutya ngashiduka nanasinziriye, nakanguka nimba ari ukubera akazuba, nakwegura akaguru wapi, nkumva karapima nka tone. Ubwo rero ngasa nk'uweguka nkicara, gasa nk'ukanyeganyeza, hashira umwanya nkumva ikinya gishizemo, nkabona guhaguruka ngatambuka. Kimwe nuko mpaguruka, nahaguruka nkabura imbaraga, nkongera ngasubira hasi, nkagumya nkicara paka mbonye imbaraga, ngafata imbago nkaba ariyo nzamukiraho. Ubuzima bujyanye no kurya se no kunywa? Kurya no kunywa sinjya nkunda kubishobora. Ikintu nk'ubu ngubu kintunze cyokoze gipfa kongera mu mubiri nkumva nta kibazo, ni amata, iyo nyabonye mba numva ari nta kibazo. Ubundi ubwo ni umuceri n'agasosi, kandi ibintu byarahenze sinapfa kubibona. Umurwaza kubana n'umusore umeze gutya ntibikuvuna cyane, urumva wenda kumukarabya, kumutekera, imirimo yose ni wowe biba bireba, ntibikuvuna cyane se ubwo? Biramvuna, ariko nanone ntabwo nabyinubira kuko ari musaza wanjye. Gusa mba nizeye ko tuzabona umuntu umuvura agakira. Wumva ufite ibyiringiro. Ubushobozi si uko bumva nyine ubuteganya, ntabwo aho hantu wagiye ujya kose bagiye bagutwara amafaranga bakamuvura ntanakire, ubwo ugifite ibyiringiro cy'uko aranda azajya bagakira? Baradutwaye menshi, ahantu hose baturya amafaranga bakabura n'indwara. Ariko bazakira, abantu wenda bazadufasha, wenda bazagumya badufashe, cyangwa tuzagerageza. Iyo umurebye se ayo watubwiye ko witwa ngo iki? Ntakirutimana Madodo. Iyo urebye Madodo ukareba ukuntu ameze, wenda ukareba no muri sosiyete mu buzima busanzwe, hari igihe nyine usanga umuntu nk'uyu nguyu yarwaye gutya, Na sosiyete hari ukundi kuntu imufata, ukabona nk'abaturanyi hari ukundi kuntu bamufata. Wowe iyo umurebye ni ibiki bidasanzwe umubonaho, cyangwa se muri sosiyete rusange Urabona ukuntu abaturanyi ameze? bamufata gute? Ukuntu ameze, ntabwo yakwicara mu bantu benshi kuko ntabwo bamwishimira kubera uko ubona umeze uku. Wenda urabona uburwayi bwaramurenze, kariya akaguru ke kajya kagera kakazana n'umwuka mubi. Ubwo rero urumva ntiyajya mu bantu benshi. Tuba turi kumwe, ariko nyine n'abo abashije kugeramo ntabwo bamwakira neza. Harimo abamwinuba n'abamwihanganisha. Aho muri sosiyete se ho ntabwo baguca intege, bakaba bahita uriya muntu imyaka yose arwaye wumva atazapfa? Ntabwo ibintu byabura. bikuvuna. Abantu baguca intege bo ntibabura. Bakubwira se ubundi amafaranga maje kumutaho murabona azakira? Wamuretse yaba ari upfa agapfa cyangwa yaba urukira agakira. Ariko ntabwo wacika intege ku muntu wawe, uragumya ukagerageza. None se iyo abantu nyine bumva ko nyine bumva ni wowe ufite inshingano zo kumwitaho, kumuvuza, kumwitaho nyine ubwo buzima busanzwe bwa buri munsi, umuntu akibaza abo babyeyi bawe bo ko umuntu yagira ngo nyine basa n'abaguteranye? Ababyeyi, impamvu ntabwo navuga ko bantereranye, ntako batagize, kuko iyo yikuye wenda kuba yagira ukuntu abona amafaranga akamfasha, ahubwo barakuze. Nabo ni bakuru? Barakuze nyine, ntacyo bashoboye gukora. Ntabwo ari umuntu wagenda ngo akorere bibiri, ngo akorere icyo gihumbi. None se iyo wirebye, hari igihe umuntu aba mu buzima bubi akumva rimwe na rimwe ariyanze, akumva arashaka no gupfa. Nta gihe cyageze ukumva uravuga uti: "Ubuzima ahubwo mbayemo ko munaburutwa n'uwapfuye"? Ahubwo Ntabwo ubuzima bijya bikunda bwanuransetse. Kunshobokera ngo niyange. Ndavuga nti n'ubundi by'isi niko bimera, kubera ko hari igihe ntambuka mu muhanda nkabona n'abandi bameze nabi nkanjye. Ba baganga twakubwiraga baraje. Wari ubazi se? Oya, ni uko wamuturangiye mbona bari kumwe. Okay, muraho neza? Amakuru yanyu? Muraho neza. Yego. Mumeze mute? Ni sawa, ni sawa. Ni mwebwe bari bategereje se? Birashoboka kuba yaba ari twe. Witwa ngo iki wowe? Nitwa Hakizimana Lazaro. Lazaro. Abagabo muri kumwe bo? Aba bagabo ni bagenzi banjye dukorana nabo, bakwivuga barahari. Salama msaza. Amakuru yawe? Habari gani? Mzuri. Nasemaje? Ah, safi tu. Unaitwaje? Naitwa Lucas. Habari mimi. Salama kabisa. Jina langu ni Baraka. Jina lako ni? Baraka. Kuna batavuga Ikinyarwanda? Ntabwo bavuga Ikinyarwanda, nabo dukorana n'Abatanzaniya. N'Abatanzania. Eh. Nawe niho uvuye kuri n'agafuka? Oya, njye ndi Umunyarwanda. Ese mukorana gute kandi bo bataba mu Rwanda? Hari ibibazo umuntu yumva biremereye, noneho wajya gukora ukitwaza bagenzi bawe bitewe n'uko hashobora kuvuka imbaraga, ko bisaba imbaraga z'ikibazo uhuye nacyo mu gihe ugezeyo. Wagera wasanga bisaba imbaraga, ukitabaza ba bandi muri kumwe uzi mukorana. Iyo bikurenze ubwo witabaza abantu bawe? Iyo bindenze nitabaza aba. Ni ukuvuga ngo njye mfite kureba ibibazo uko bimeze, namara kubibona nabona hari izindi mbaraga zindenze nkitabaza ba bandi. Ariko abantu n'ubundi bajya bavuga ko Abamasayi ngo ari abarozi mwana. Ba ntabwo ari abarozi, ntabwo ari abarozi, ahubwo ni abantu badufasha kureba kure. Uyu muntu ikibazo cye barakikubwiye, uje ukizi? Bakimbwiyeho ariko ntabwo nari nakamubonye. Aka gafuka se uzanye ko karimo ibiki? Oya, aka nako ndarambikaho imiti, kuko ntabwo wavuga ko wenda ahantu hose urahasanga ameza. Aka nako ndarambikaho imiti. Ngaho gerageza turebe ko umuvandimwe yava, baravuje byaranze. Namwe ibyo yose nibaza ntacyo muri bubikore. Turagerageza rwose, ntabwo turi Imana, ariko nayo ubwayo iradufasha. Abagabo se urabasemurira ko twebwe bavuga tutabyumva? Mfite umusemuzi, ariko muri make bumvaho gake, ariko mfite umusemuzi urajya babwira uburwayi mbonye. Twagiye. Ngiye kwitegura ndebe uburwayi bw'uyu muntu. Ngo witwarye ngo iki? Nitwa Hakizimana Lazaro. Uturutse he wowe? Nturutse i Gatuna. Eh? Nturutse i Gatuna ya Byumba. Usanzwe uri umupfumu se? Ntabwo ndi umupfumu, ndi umuvuzi. Ese biba bitandukaniye ibyo bintu? Biba bitandukanye. Wanakwica umuntu ariko. Oya, namukiza ntabwo namwica. Yarandika niyo bagutere ngo wicareho. Kariya kangwa neza, izi ntebe za kizungu. Ibi bya Lazaro uko byifashe. Lazaro yu. Sasa mbona nataka hii nguo ya juu? Unataka nini? Hii nguo ya juu. Ashaka umwenda ngo hejuru. Oya. Muri iyo mikoro. Ongea mna no. Nataka hii nguo yake ya juu. Urashaka uyu mwenda? Mwenda. Awukuremo. Atoe tu aweke hapa. Ngo vanamo umwenda hejuru. Kuramo uwo mwenda wawe. Au kama kuna nguo nyingine ndani anaweza kaleta. Ati harimo n'undi mwenda w'imbere nawe yawuzanye. Sasa mtu ako hivi. Mani, Umuntu yarashize jamani. mani mwarashize. Ubuzima. Ubuzima ntabwo buba bworoshye kabisa. Biba bigoye. Raza. Urimo kunkangamo. Witwa nde? Ntakirutimana Madudu. Ntakirutimana Marido. Madudu. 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 Elera ngone. Kari mu mufuka w'inyama, mu gafuka k'inyama nyine. Murabura ibiki Lazaro we? Ndacyareba imiti, reka nyitunganye. Abantu ngo baravuje byaranze, namwe nimugerageze turebe. Njye byari biri bwanjye, ntabwo na ntabwo naza. Kandi witabaje abandi. Ye, none nta mbaraga z'umwe. Takavuna wa mugabo. Ngofero. Hagi kiruga. Unaongea Kiswahili. Mzee, hebu weka hapo chini. Weka hapo chini. Sawa sawa. Witwa nde? Twagira Yezu. Twagira Yezu. Cira. Twagira Yezu. Ibyawe byose nkabibona. Uburwayi bwawe bwaba ari uburajya kwa muganga ukajyayo. Bwaba ari ubwo ndi buvure nkabuvura ugakira. Yaba ari uwakuruza akagaragara ahangaha. Ntabwo njaha nzongera kuhagaruka. Ongera ucira. Yes. Urakoze cyane. Witwa Twagira Yezu? Ntakirutimana Madudu. Ntakirutimana Madudu. Kwemwa umuntu uko yashizera umugore akaboneka, aba umugore wamuroza akaboneka, umugore akaboneka ahangaha, akaba umukobwa akaboneka rwose, tukamubona ahangaha akananirana akatitaba kano kanya. Ajya witwa nde? Ntakirutimana Madudu. Niba wagusobanije gutya, humura humura, ntabwo urababara. Urimo kuvugiriza se ubwo urimo uhamagara? Mba ndi guhamagara imbaraga ngo turebe ko hari uburwayi bwo mu nda y'abarwayi. Ariko uyu muntu bamuroza uruhu rw'urutore, Amuroze nk'ubwo bw'urutoryi, urabona ko yashwidutse wese agashira, n'amaguru niko ameze. Ndakwica niba utaje ahangaha. Twenda kukwica uramutse utitabye ahangaha rwose. None urinde we hora uyu muntu. Uri itonde vuga neza tuzi. Uri Madarina nde? Mukaberwa. Aha, uremera kunyitaba cyangwa ntuza? Uraje ukore vuba. Aho dusanga ni aho dusanga rero, jya kuri urwo rutaro nkoherereje kano kanya ugahita unyitaba, rurahakugeza. Urahagera uragera ku irembo nk'umushitsi. Turakwakira pe. Urahagurutse n'ibirozi byawe ntabyo urazana, ariko wowe uraje, ariko uremera ko wamurozi, ngo waramurozi. Ngwino rero kano kanya tukubona aha ngaha, niko n'ibirenge se yabaye nka data. Ubusura kandagira nuko ninagira data we. Nakubazaga ngo nta gihonde tugira mu mutwe, ukumva urazengereye. Ukumva urazengereye. Yewe nakubajije niko nta maguru afite, kandi nkaba ndeba simbagurika mu bihe bya nijoro, abigenza ate mugifatamo mute? Ntayo afite, ariko imbaraga zimukoresha natwe ntabwo tuzizi. Tubona nyine asimbutse cyane, asakuza akanuye amaso cyane rwose. Reka tubirebe. Yambi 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 yangu yambi yambi mugahayi yambi yambi ndebarengu yambi yambi sebasazi yambi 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 mugahayi yambi. Aho akomoka hose akanyitaba kano kanya, akaba ari mu nzira akabanguka agasanga haryo witwa nde? Ntakiruta Imana. Ahangaha akanyitaba rwose, akaza akavuga uburyo yabigenzi. Humura yaje ari mu nzira rwose, twamuhereje imodoka yo kumuzana mu kirere, akaza akagera ahangaha. Urumva? None se mu gitondo nta sereri uhura nayo? Ariko kazuba. Kano kanya rero ndi kumwumva yanutse rwose. Yambi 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 yangu yaje. Reko mukecuru ujute icara apfukama aho ngaho, pfukama aho ntuyegere. Ibirozi ufite byarakumugaje, bikuvamo bijya mu bandi. Nanjye menya nari ahari, ariko uriya naramurenganyije Nyagasani, ariko ndasaba imbabazi. Mbese ubundi ko nawe ugenda ucumbagirwa ugahinyarika abantu kuriya. Mukecuru urapfuye rero, urapfuye rero ubu ngubu urapfuye mukecuru. Ngabo aho muzanye bavuye tubonye ameze nk'umuntu wasaze, tutazi icyo tubaye, turamukurikira wenda tugira ngo yahungabanye, ni gutya tuje. Mbese ubu bari bamukurikiye murebe yagiye. Reba ni umukecuru, ubonye umukecuru ameze nk'uwasaze, ntabwo mubonye ko nanyuze hejuru y'ibiti n'insina. Yaraciye ahubwo yaranavunitse, yaracitse. Humura rero ntabwo urapfa mukecuru, ariko twemerere nimba ari we wamuroze, nimba atari wowe. Ni njyewe wamunyamukiye, ariko ndasaba imbabazi. Kandi ubu yari nyogokuru wanyu cyangwa ari shangazi, ubwo mbere niba shangazi. Koko warabikoze koko? Yewe, niba ari shitani yanshutse nanjye ntabwo mbizi. Urumva? Ariko ntabyo nkigira. Ufite inka? Oya, nta nka ngira. None ko ndaguca inka kugira ngo ube wasubira iwawe, nuba ntayo ufite ko utarasubirayo. Nta nka ngira rero. Uramwishe se nawe? Uramwishe. Watwe ntabwo twica abantu, ariko twamugirira nabi kurusha uriya. Akamererwa nabi kurusha uriya rwose. Niko yemwe ba kamuje mumwiruka inyuma, muramugura nyine, muramugura nyine, nikubita hasi se muramuterura. Ubaraguye rero murabigenza mute? Nta mutungo agira se? None se uburozi bugura iki? Ese wari kugira injangwe kwigurwa, inzoka kwigurwa, imbwa kwigurwa, uburozi bugura iki? Kumva nta mafaranga. Nta mafaranga ngira, ariko nanjye mbese ubwo wenda mvuge wabihawe na nyoko na isoko rurindi. Ubwo naba nagusigiye wenda na nyoko na mama. Ese wari kugera ku cyumwica? Umwica byari kugera. Ntacyo nari kugeraho, nabyo byari kumbabaza nyine. Kugeza ubu ngubu rero twagiye gukira, akaba ariwe ugiye kumugara kumurusha, uzajya urebana nawe ute? Oya, mungirire imbabazi, nta kumugara nanjye, nubwo mfite se bukeya nanjye nabuze uwo mbuganisha. Ujya gusenga se? Urasenga koko? Urabona ko umuntu yirwa yica injangwe, akanika inzoka, ibiremwa by'Imana akabirogesha abantu, ariko urabona ko abavuzi natwe turiho. Ubonye ukuntu uje, ubonye imisozi ikiraguye. Uransaba imbabazi, zisabe n'uriya wahinaritse kuriya. Wabonye ko igira imbere ubusabe imbabazi, wabonye ko atagiye kurambura akaguru. Urabona ko utamukoraho, utamukoraho rwose. Aba bagabo urababona bantigize imbaraga, n'abarozi bandi waba utekereza ufite kubabwira ngo imbaraga z'Imana zirahari n'abakozi bayo, byanze bikunze ibyo muzakora byose ntabwo byabaho. Uyu muntu ntiyararenganye. Ariko se urabikoze nibyo? Imbaraga ukoresha hose. Izi mbaraga nkoresha, ni iz'ababyeyi ba kamere, bakameza miryango. None abantu bari hanze bubafasha gute? Abantu bari hanze bari kure yanjye, iyo baramutse babonye nomero yanjye, nkugize amahirwe akayibona, akohereza umurwayi ku hahandi bavuga ku matelefoni manini, nkamubona bakambwira ngo urwaye n'uyu, muvurira ahangaha nk'uko ubireba uyu mukecuru muzanye, no kohereza umuti niko. Muri za Amerika abantu bahora bavura, wenda bavura rwose bagakira. Nabonye ifoto ye. Reka twisoreze. Yego. Turasoje rero. Turashoje ariko rero uyu murwayi bagiye gukira. Uyu nguyu ahubwo ubu ngubu nimumara nk'iminota nka 30 yari yaje n'imbago, ariko arazamuka ari ntayo. Nta mbago arongera kuzamukana rwose, kubera ko uyu mukecuru iyo ntamubona uyu ntabwo arazakira. Ariko kuva abonetse ubwo ndabona n'abakobwa baje birukanka ngo yasaze, nibo turavugana bampigure bampa amafaranga. Ibyo kumbwira ngo nta mafaranga bafite ntabwo biri mu mukecuru, ntabwo basubira. Dusoza bano bamasayi wari wazanye bo bakoze iki ngo? Abamasayi ikintu bantiza rero ni ijambo ryitwa kwihuta. Kwihuta. Ngira imiti ivura nkarebana kure, ariko imbaraga zishika ikibi ngo kiza kinyegere vuba ni bano. Asante sana kwa kusaidia. Aba nibo bansaidira bafite imbaraga bakamfasha rwose. Asante sana kwa kusaidia. Asante. Hakuna shida. Tuko hapa kwa kuwa tunataka tumuone huyu jamaa na matatizo gani. Alafu ile manani ile majina lake ambayo ameandika, amazina yeye walimo yandika. Alafu nikaweka dawa ikawaka moto, ikaonekana mwanamke ameloga. Inaonekana kama ni ule mwanamke tu ambao ndio amemloga. Ndio maana imeonyesha kuandika jina lake na matatizo yake na ule mwanamke, ndio maana imewaka kama moto, lakini sio moto. Ntabwo ari umuriro uri. Yani hakuna, sio moto. Sio moto, ile ni dawa tu, lakini imetoka kwa sababu Amelogwa, tumeonyesha kwamba ule mwanamke ndio amemlega. Asante sana. Turasoje. Asante. Mwakoze cyane. Yego yego. Umukobwa wakoze cyane kandi ukomeze kwihangana. Nta kibazo. Umurwayi nawe ukomeze kwihangana. Yego. Zaro birangiye avuye umuntu anatubona n'umukecuru araje. Ziriya mbaraga gukoresha ziba zivayo ubundi mbere na mbere. Ziriya mbaraga ziva mu bakurambere. Kuko ubuvuzi ntabwo ari twe tubwiha. Kandi ubuvuzi mfite ntabwo ari ubuvuzi bw'ubuhangahangano, ni ubwa kamere. Ni ubwa kamere n'ubw'indorwa. Wahoze ugirira umuntu nabi cyangwa wakwiba n'itungo rigahita rigaruka. Na n'uyu munsi uramutse wibye ikintu wibeshye ngo urakibye, uwo ukibye akabanzi ntabwo kirara nzira, gihita kigaruka. Ni ukuvuga rero ngo ababyeyi bacu b'abakurambere iby'ubujura ntibari babizi, iby'uburozi. Iyo yumvishe ikintu cy'icyaha arababara. Nk'uyu bahinaritse gutya arababara. Noneho rero bikaba byaba ngombwa ko amfasha kuba yandebera uwo murozi, kuko ngewe amaso yanjye ni nk'ayawe, ni nka yuyu. Ariko we ni ukuvuga ngo nimba mutumye ntinyaboneka ndababaye nkapfukama nkatakamba, afite aho angerera ngewe ntabasha kwigerera. Umaze igihe kingana iki ubikora rero? Uyu mwaka ni uwa 21. Uvura? Mvura. Gakondo? Imvura gakondo. Indwara ukunda guhura nazo rero ni izihe? Ubu ni indwara twahuraga nazo zakundaga kuba ari nk'aya marozi. Tukongera tugahura n'indwara z'amadayimoni nk'abantu bateza abandi za nyabingi n'ibindi. Ibyo rero tukabihanaguraho tukabatuma gusenga, ariko nyine ya nyabingi nayirukanye. Mfite uburyo. Noneho iby'abarozi nabo hari abagiye basara bakirirwa ku misozi, hari abagiye bambara ubusa bakagira bate, n'uwari uba ufite akabuta. Ubu ngubu nta barozi benshi bagikunze kuboneka, ariko naho habonetse tumutahuye, ngira ngo ahari nk'uriya umusozi atuyeho, n'uwari uba ufite atari yaroga ari bubuti. Urabahabije. Rwose. Uvura izihe ndwara n'izihe? Cyangwa nawe uri muri abandi bavuga ngo tuvura ngo indwara zose? Oya, ntabwo wavura zose. Ntabwo wavura zose nk'Imana. Ariko uretse ko ntazirondora ko ndi mu ndwara nka 200. Uvura? Mvura. Burya kuvura kwa mbere ni ukuba wamenya kuvura impinja na ba nyina. Iyo uzi kuvura impinja na ba nyina, hari nk'ibi by'ibyinyo bavuga ngo barabikuza, burya kubikuza ntabwo ari byo. Umuti ubivura ukuntu. Hari nk'ibintu bita impima n'insogo n'ibindi n'amahumane. Noneho n'ibi birozi by'ibitegano nk'abantu mbere bakomokaga iriya za mwurire, nko ku munsi nakiraga nk'abantu nk'10 ba mwurire, mbese ugana iyo za Kibungo batumbye amaguru batagikandagira. Ariko bose twarabavuye, abandi bakajya bagenda bahura n'ibibazo nk'uku nguku, ukamubabarira ariko yamaze kwemera ko yari umuruzi kandi ko atazongera no kuba umuruzi. Okay, aho birasobanutse ariko. Rwose. None se abantu bari hanze tugera tugana no ku musozo, hari umuntu udukurikiranye ibere za Canada, za Amerika, za Australia, akabona nyine ukoze ibintu bidasanzwe, ariko akavuga ati uriya muganga namugeraho ne. Nk'ubu hari abantu Ese hari abantu bo hanze ujya uvura? Hari abantu bakunze kuba bari hariya zabonagana, ubu babuze uko bangeraho. Bafite nomero zanjye bakunda kuza kunyivuzaho hano. Hari abantu bo hanze ujya uvura? Hari abantu bo hanze ujya uvura? Njya mbavura bo muri Kongo, Bunagana, hano unyuze kuri Petite Barriere. Aha ni hafi hano w'imbeshe. Hano ni hanze, ni hanze. Ariko baba bavuye hanze. Azabonagana tuba tuvuga abantu umuntu uri muri Amerika. Niba nawe uravura uri muri Amerika. Oya, abantu bo muri Amerika ndabavura. Hari umuntu wo muri Amerika wavuye? Ntabwo ari umwe, ntabwo ari babiri. Hariho n'abagwarirayo ziriya ndwara z'inzibyi. Ziriya ndwara z'inzibyi muri Amerika ntibayivura uko bakora kose. Ariko ni ukuvuga ngo imiti yanjye nyoherezayo. Hariho n'ikindi gihugu cya Canada. Muri Canada hari abanyarwanda bariyo bagenda bareba abantu babo b'abazungu bakavuga bati nyamara ibi bintu urwaye hari umuntu w'iwacu ushobora kuba yabivura. Noneho amafaranga bayanyoherereza hariya hitwa. Usanzwe umuzi uriya mukecuru? Nari muzi, namubonaga, ni umuturanyi. Tunamwisanzuraho, ntabwo nari nzi ko ariwe wakora ibi. No mu bantu badufashaga yari arimo. Yajyaga agufasha se nk'ibiki? Ahubwo umenya yabyongeraga. Ihangane. Ariko ubu hari icyizere cy'uko umusaza wawe bukire ukurikije uko Icyizere ndagifite, kandi burya ibuye ryagaragaye ntabwo riba rikisha isuka. Kuba tumubonye, icyizere ndagifite ko ari bukire. Neza abo twari twaragiyemo bose ko batari baramutweretse. Ese umukecuru uvuga uti yari mu wadufashaga ahubwo ukongera ukabuta ahubwo yazaga nuko nabonaga nkabona nyine azanye nk'icyo kiro cy'ibishyimbo, hako ntabwo nari nzi ko ariwe watinyuka gukora ibintu nk'ibi nk'umuntu w'umuturanyi. Nk'umuntu w'umuturanyi. Uyu muntu ari mu bafasha, utekereza ko yabazizaga iki? Umuntu wabafashaga ukaba ari we usanze ari umurozi, utekerezaga ko yabazizaga iki? Wenda nk'icyo yamuzizaga, yiganye n'umwana we akunda kumurusha ubwenge, ndumva aricyo kintu yamuhoraga. Mukomeze kwihangana, turasoje. Wakoze cyane.